Komanga. Uzi ko ntari nzi kunywa inzoga? Gusa uri kumva ziri kunuka. Ndakubwiye ngo nuramuka utoze uyu munsi, ntushobora kurara muri iyi nzu. Nuzi napfa. Urahame isambu cyangwa mpera aka kanya ngenda mbirira. Sambane n'umusambi wa gisambo, urancunga rwose. Habe n'ikijojoba. Basakaye we! Kuntera bagira ngira nari umubazi yera ngo mvuge ngo ko zihumurirwa n'amayezi, izi mbwa zikururwa n'iki? Kumba ndi gushaka gukubita abakwe, abakobwa bawe uzabirongorera, uzabirongorera ra. Wowe wa mbere, umukwe wa pusi we. Uramenye udakoraho ukagira inama. Reka reka ye, uru ni urwagwa rwa so, yambwiye ngo ko afite abashyitsi, urumva? Reka reka reka, wikoraho, uru ruravuga, uru ruravuga mwana wanjye. Hanza rwose ufite izi mpano. Iki se kucira? Ninde wanyoye iyi nzoga byarangiza agasukamwo amazi ari mu rusenda? Abibwirwa n'ikiza ko natarinzi n'ahantu yari iteretse. Dore agatebe, iyi ntebe se? Agatebe. Iyi ntebe ihora wagira ngo uba wagateguriye abashyitsi neza neza. Iyi ntebe ihora aha kabisa. Yewe we, wari uri aho ariko? Ndaho, meze neza rwose, ndidade. Ah, natwe nuko irakanu irakanuma akurahiye iki gihe se wagira ngo abahari? Ehe, abandi heza. Ko mbona hameze nk'umugabo w'inganzwa, nako nabaye inganzwa, ariko oroshya oroshya nde. Yareba wasanga ufite n'izimana umuntu agasomaho, mbaga icyaka kirimo kunshishimura. Bana bagiye ra. Niko. Mudugu turamenyereye ahangaha rwose nta. Bahanza rwose ufite izimana. Iki se kucira? Niko, urasa nk'ururyoshye rwose. Oya mudugu, mbona ni ibiki, ndarota cyangwa? Umva ye, ubwo se warota ukanuye? Mudugu, njye ndabona ari ibyo bantereje. Pe, ariko wajya ureka amayeri. Ubwo rero iyo ni imitwe yo kugira ngo ugume ugundira ku gacupa usomaho bunyibunyi. Mudugu sinjye ukuzanya hasi. Kuranzanye ariko se. No, ubu nakojeje uyu mukenke mu ndiba zose z'aka gacupa, ariko wapi. Nta kintu kirimo Nta se? kintu kirimo rwose, mba ntaguhereje se, mba ntaguhereje rwose. Yewe, ntibyoroshye ese ngo mbonye usomaho ugacira. Yewe we. Nta kintu kirimo, nimba wari wagisizemo. Byihorere, nyirakanu arahari se? Reka. Gakoro. Baratembera. Koko kamaguru gakondo, vayo hano kaveho uruhu. Uwo ni wa muhungu wawe. Gira uti ngegera. Sha. Sha. Mudugu. Baki se ubusa? Umuhungu wawe yarakuze. Eh? Nyukoriye. Ngiye kugushakira utubobo ku muhanda. Ku muhanda. Ana yanjye. Niko. Nkubaza. Ninde wanyoye iyi nzoga byarangiza agasukamwo amazi ari mu rusenda? Abibwirwa n'ikiza ko natarinzi n'ahantu yari iteretse. Abibwirwa n'iki? Cyangwa urabizi, wasanga iyo nzoga yasanze uri kuyinywana umururumba, yarangiza ikivumbura, ikihinduramo amazi arimo urusenda kugira utazongera kuyinywa gutyo. Unyumvira? Uranyumvira? Uranyumvira? Urumva umuhungu wawe nawe. Ubu nabahinda mu budehe, nabatimbagura ngo rumasha ndekwe ngira amahane. Cyangwa urabizi, nungutse ikindi kintu, wasanga ari imbeba yagiyemo ikanyaramo, urumva, yarangiza n'urwarwa ikarunga igasiga inyayemo. Uranyumvira mudugu? Ni iyihe mbeba wabona yakwirwa muri aka gacuma, ikijyanamo, igahita yikuramo? Yaba ari iy'ubuhe bwoko? Ni ubwoko bw'imbeba, kandi hariya hari urwego nirwo yifashishije ijyamo inavamo. Uranyumvira? Ese ubundi arakumvira ibiki? Tu, mve imbere! Buretse sha nyoko naza murambona, murambona. Ndi kukureba. Urusenda kwe, urusenda koko. Ca usiga niguriye inzoga ca. Ariko urabizi rumashana, n'ubundi ngewe rwose nari nkatangaye ugiye kumpa inzoga. Siko wasanga wari ugiye kumpa umufa w'igikeri. Umva wa mugabo, nta nzoga ya ntuza, nta nzoga ya ntuza. Ariko se mudugudu, oya mudugudu, waretse gutukana koko, eh? Waretse gutukana? Ndabizi amategeko uyafite mu biganza byawe, ariko reka gutukana rwose. Ubu se ni njyewe? Ariko, eh? Ca, urusenda mu gicuma, eh? Ariko ntacyo. Aho azira ararugotomera, ararugotomera, ararumwa ye, ararumwa. Masha ndikwica narakize, arampeka, arancunga, sinamukoye. Nyirakanu, wumva, ni ukuri kw'Imana ishobora byose, uyu munsi urancunga kuri iyi ngorofani unjyane mu murima aho ujya guhinga. Ego mwana, wabuze se? Eh? Ugize ngo wabuze se? Ninjye wamuburishije se? Icyo mpfa ni uko uncunga ukanjyana mu murima, kuko sinshaka kwirirwa hano jyenyine. Ariko se rumashande? Iki se? Ubu urareba ugasanga ngewe ndi bubushoboye? Ngo ntabwo uri bunshobore? Eh. Ariko nyirakano, kuko ushyize mu gaciro n'igihe wahereye unyonka, unyunyuza, ungogota amaraso, eh? Unkogota amaraso sha, utampetse kuri iyi ngorofani ngo uncunge untware, eh! Ubwo naba nararuye iki? Ego nyirakanuma, waruye nkonka amaraso se? Ngewe ndi ikirondwe? Kimwe se we, nkubonamo ibirondwe 1976. Urancunga ahubwo, korera imbere. Cyose nyirakanuma. Kanyibagize. Ko nigenje kuko mutambeshye? Twara. Mumbwire, ni ukuri kw'Imana, ubu se? Conga niko, conga. Niko nyirakano, muri mu biki ko rumasha ndekwe yicaye mu ngorofani? Eh? Muri mu biki? Mudugu, mwaramutse. Erega mudugudu, urumva ndwaye, nagira ngo ampeke anjyane aho ajya guhinga, aza kugwa aha muri uru rugo jyenyine ntawe uhari. Ariko se warembye? Nibura kujyanye kwa muganga? Kada. Anjyanye mu murima nyine, nangaga ko ntaza kugira ikibazo. Sigira ngo ahubwo simpinduwe. Ariko se rumasha, ubuntu uzakoroniza umugore wawe kugeza ryari? Ariko se mudugu, ariko se nyine ko ari umugore wanjye nkaba naramukoye mudugu, ariko funga we, funga. Kandi reka nkubwire. Mudugu, oya, mujye mureba ibibareba mu ngo zanyu. Reka nze nkwereke, reka nze nkwereke. Mudugu, ntakize rwose, ntakize rwose, nta kibazo. Ubaye muzima kuko nzanye ikibando. Oya rwose mudugu, nikiniraga rwose, ntakize. Ariko mudugu, Nandorera ngo ariko se ayo ko ufite umukobwa kandi mukuru, buriya ni ubuhe burere uba umwereka koko? Ni ukumwereka ko umugore agomba gukoronizwa n'umugabo, uba umwereka iki koko? Erega ubundi rero uko nari nabiteguye, ubu ngubu ngewe nagombaga gukomeza nkagenda nkagicunga, nagera hepfo hari nkagihenangura, urumva, nkareba yuko yabicikaho. Buriya niwo mugambi nari maze, usanze nari maze gufata. Nta wundi buriya icyakoze muyobo kuko Imana ni mu ndwaneho, naho ubundi ibyanjye byancikiye. Ntabwo rwose ugeze aho gutwara umugabo umushyira mu ngorofani, ukamutwara ngo ntiyagenda n'amaguru ari muzima. Ahanyu h'abayobozi, nk'uko bavuga ko ubuyobozi bwegerejwe abaturage, ndabigusabye ni ukuri kw'Imana. Umva rero mwana wanjye, ubwo ndi hariya nkatekereza, nkiyibazaho, nkakwibazaho, nkibaza kuri so, yewe nanjye nitekerezaho, ariko nibuze. Gute se mama? None se mwana we, kuko urabona isuri yazatuma ubona umugabo koko? Ariko ubundi mama, njye hari icyo nibaza. Ubundi uriya ni data cyangwa hano ni hano? Mwana we, amateka uzayamenya. Amateka se ni siko ababyeyi nabo mugira uruhare gutuma abana banyu baba ibirara. Nise ubwo ushatse kuvuga iki mwana wanjye koko? Njyewe nshatse kukubwira ko ntazashobora kuzajya mbona amanganye na papa kuriya. Nizere ko ari ibyo wivugira ariko. Mama, njyewe ngiye kwibera umusireyi kwini. Umuserekeye? Nakubwiye umusireyi kwini. None se ubwo ngubwo ukuntu numva ibyo utavuga ngo ushatse kuvuga iki? Nakubwiye umusireyi kwini, yewe ndumva nta n'ibyo uzi. Ubwo nta mazina urimo kwiyita rwose, yebwe ntabwo mbisobanukiwe mwana wanjye rwose. Nakubwiye umwamikazi w'umukazi, umusireyi kwini. Agatangaza. Umuserekeye, umuserekeye. Reka njye gushaka abakuvuga. Ako mama nawe uransetse, uzi ibi ngibi ngewe ubona nabyihangana. Nzagomba kubyihanganira. Muraho muzehe wanjye. Muzehe muraho. Ntabwo numva rwose. Rwaye amatwi. Muzehe, nashaka akazuba ariko yaba hari se? Ngushaka nde? Kazuba. Ariko se ninde wakubwiye ko umukobwa wanjye Kazuba ari imbwa itagira shebuja? Muzehe, namushaka ariko ntabwo ari ibintu bibi namushakiraga. Namushakiraga ibintu byiza. Ibintu byiza si bike. Njye nakubwiye ko ntumva, ngwaya amatwi. Mzee, ariko hano nta mwana uhari ngo tumutume akantu hano hepfo. Wumva se, erega ubundi nkikubona uza, nakubonyemo umuganga rwose, nakubonyemo umuganga. Ahubwo icara hariya. Cyangwa reka mbe nicaye mutegereje, wenda tukanywe ntashye. Unyumvira se, umva rero nkubwire wa muhungu we, uru rugo rwanjye ntabwo ari ikibuti cy'imbwa. Genda ujye gukina na so we mungana, mvira mu rugo. Nta mwana hari se ngo tumutume hano hepfo, wenda ko asanga ari akabyeri muze? Nope. Ntiwumva se ahubwo noneho. Ariko rero ubundi njyewe sinjya nkunda gutuma abana. Umuntu yakwigirayo. Aho umwana se ko yayimena. Uri imfura sha, usa na so rwose. Icyaka. Naho se ubundi Kazuba se buriya ngo wamushakiraga amahoro, wamushakiraga iki? Uriya mukobwa we Kazuba buriya namubengutse. Buriya nyine nakuviramo uko nashaka kumutwara nkakubira umukwe. Nari narabivuze, narabibwiye na nyina rwose ko nzabona umukwe mwiza utunganye nkawe, w'inzobe, w'umuntu w'umugabo kandi wishoboye. Naho ubundi ako kabazo karoroshye, karoroshye cyane kuri jyewe. Zuba arahari, nanjye ndahari, nawe urahari. Abakwe mba nshaka ko ari nkawe, umuhungu mwiza rwose. Wakwigererayo ntacyo ukagira. Twazana impamba. Genda ukazane. Yambaye neza. Ni wowe mukwe. Ureke bya bibwa. Mpore. Ureke bya bibwa byaho ngaho. Gerayo ukazane. Ndaje. Tegereza, gutegereje gato. Saza w'icyaka zamuka. Wera. Saza w'icyaka. Ambe ntegereje ubwo baguke. Yewe ni ukuri ntakubeshya, ibyo umbwira byose ntabwo mbyumva. Urumva mfite ikibazo kindi ku mutima cyarawuboshye. Iki? Nutareka gukomeza gutoteza uriya mwana w'umukobwa, umenye ko aziyahura. Ntazirirwe yijyanayo, urumva? Ntazirirwe yijyanayo, azareke mujyane mwahure. Ariko ubundi wazanywe n'uwuhe mubumbe koko? Nazanywe n'umuyaga w'ishuheri, kugeza ubu imyaka tumaranye ntabwo yoroshye. Ariko aka ni akumiro ni ukuri. Ariko kuki nahuye nawe koko? Waciraga iki mu nzira naciyemo iyo uyikwepa? Mbese nawe ibijumba mu mifuka, sinzi ibiki n'ibiki, kandi wa mugabo. Uretse ibijumba se uvuga ndarana mu mufuka, wowe ko turarana se nkanswe byo? Gusa ushatse kongereranya n'ibijumba rero? Niba n'ibijumba ndabirya bikantera imbaraga, wowe se si ukunyunyuzamo n'uduke nari nifite? Ndakubaza. Iki se? Iyo wirebye ukwiyumvo uko umeze, ubona iterambere ryawe ari irihe koko? Munyumvire, ninde wakubwiye ko njyewe nkeneye iterambere? Rumasha ndekwe njyewe yamaze kwisomera ku rwagwa, mba numva nta kindi nkeneye kuri iyi si.